bakunzi ba radio ijwi rya Amerika ndabasuhuje aho muri hose iki ni ikiganiro muri sanga mwese ndabatumiye hano I Washington muri kumwe nanjye Etienne Karekezi nkuko nabasezeranije mu kiganiro cyacu cy'ubushize ubushakashatsi turimo gukora kuri kudeta yabaye mu Rwanda hashize imyaka 47 burimo kugera kuri byinshi cyane gusa ntituraburangiza kuko hari byinshi tugishungura turabararitse rero mwihangane ntimurambirwe mutese none uyu munsi mwateganije iki murashiwe rwose gusa mbibutsa ko uko ibiganiro byagiye bikurikirana kuva bitangira hari abagiye batwumvisha ko kitari igihe cyo kugaruka kuri iki kibazo cya kudeta ku igihe kitaragera none se bitabaye ubu icyo gihe cyazagera ryari nyuma y'indi myaka ijana igihe abenshi mu bafite amakuru y'imvaho bazaba batakiriho yewe natwe ubwacu sinahamya ko muri iyo myaka yindi jana tuzaba tugihumeka namwe mu bizirikane muzatubwira mu kiganiro cyacu cyo mu cyumweru gishize twagarutse ku buzima bw'umukobwa ndavuga umukobwa rukumbi Anyesi Kabarenzi wafunzwe afite imyaka 24 yibarutse umwana ageze muri gereza ariko ntiyabona amahirwe yo kurera uwo mwana abyaye kuko yitabye Imana uwo mwana ni umukobwa ubu nawe ni umubyeyi afite abana barimo n'abakobwa mwatwandikiye muri benshi mutubwira ko icyo kiganiro cyabanyuze bamwe muri mwe mwatubwiye ko mwacyumvise amarira kisuka abandi agahinda karekura naho abandi bibatera gufata ingamba nshya z'ubuzima mutwumve neza intego yacu ku ijwi rya Amerika si ukubashingura umutima ahubwo ni ukwibukiranya ko twese turi abantu kandi ko igihe cyose ibyo tunyuzemo mu buzima bwacu nibyo twumvise bishobora kutuviramo amasomo y'ubuzima aho gutsimbarara kuri kamere muntu nsansasa niyo mpamvu icyemezo twafashe uyu munsi ni ukongera kubumvisha ibyinshi by'ikiganiro cy'ubushize si byose ariko mutwumve neza harimo n'inyongera tugiye guhita tubagezaho muri uyu mwanya nanone ndahe ijambo umunyamakuru mugenzi wanjye wakoze akazi kenshi mu gutegura ibiganiro Venuste Nshimiyimana akomeze akibagezaho Urakoze cyane Etienne Karekezi. Uyu munsi hari byinshi isi yose irizihiza ku nshuro ya munani umunsi mpuzamahanga wagenewe umwana w'umukobwa. Ni umunsi wo kuzirikana uburenganzira bumugenerwa ugereranije n'ubwo abavandimwe be b'abahungu babona. Ni umunsi w'umuryango w'abibumbye uvuga ku kibazo cy'ubusumbane n'ihohoterwa abakobwa bakorerwa hirya no hino ku isi. Kuri uyu munsi twibuke ko mu karere ibyaga bigari muri rusange no mu Rwanda by'umwihariko mu mateka uburenganzira bw'abakobwa bwazaga munsi y'ubw'abasaza babo muri iki gihe biragenda bihindura isura kuri uyu munsi mpuzamahanga wahariwe umwana w'umukobwa turakirana none umwana wa Nyeshi Kabarenzi kugira ngo atubwire icyo atekereza ku kiganiro cy'ubushize twari twahariye umubyeyi we n'isomo yabonyemo ryamwunganira mu murimo we akora nk'umuganga usana imitima yahahamutse yewe nk'umwana w'umubyeyi wahohotewe akicwa urubozo nagize amarangamutima avanze yagize agahinda kenshi n'umujinya wo kwibaza impamvu ikiremwa muntu kibabaza kibigendereye ikindi kiremwa muntu nka kariya kageni hanyuma kandi ngira n'amarangamutima y'ibyishimo n'icyizere igihe numvaga abari bazi umubyeyi wanjye bavuga ubutwari bwe ubumanzi bwe ubupfura bwe kandi nibuka ko habayeho ubutwari butangaje bw'umubyeyi wandeze na bamwe mu muryango bamfashije nkabandiho ndi muzima naribarutse n'abuzukuru ba Kabarenzi nk'umuganga wize ibyerekeranye n'indwara zo mu mutwe ibikomere by'umutima by'umwihariko ibikomere biterwa n'amahano nkariya ikiganiro nka kiriya kikwigisha iki ubwicanyi nka buriya burenze kamere
buteri hahamuka kubabukorewe kubabibonye ndetse rimwe na rimwe ku miryango yabo cyangwa abo bakomokaho amano nkariye buriya abari nkaho ari mu nkangara ipfundikiye ibitse ahantu kure cyane umuntu aba adashaka kubona ku buryo umuntu akomeza kubaho atayitekerezaho cyane ariko nanone ayo mahano ushobora gusanga afashe umwanya wose asandaye ahantu hose haba mu nzuzi cyangwa mu mibereho ya buri munsi bigatuma rimwe na rimwe umuntu nta kintu na kimwe ashobora kwigezaho ariko Dr. Uwimana igihe cyose nganiriye na bamwe muri mwe mwagezweho n'ingaruka zari ziyahinduka ry'ubutegetsi hari bamwe nabivuga baziga kubera ihahamuka ariko hari n'ababizi badatobora ngo bavuge uko byagenze ibyo byo ubibonute Buriya Venuste ntekereza ko abantu bakoze nk'ariya mahano cyangwa babigizemo uruhare icyo bifuza ni uko ibyo bintu bitavugwa na gato bityo abo bahemukiye bakigumira mu guceceka noneho ku miryango y'abahohotewe ndashaka kubabwira ngo nigire ubwoba bwo kumva ibyabaye bamwe muri mwe mwumva ko bibasubiza inyuma nibyo koko kuko harimo agahinda kenshi ariko ni ngombwa ko igihe nk'iki kibaho mwebwe cyangwa abana banyu bakamenya ayo mateka bifashishije ubuhamya abatanga ubuhamya batuma ibiri muri ya nkangara navuze mu kanya bitabatera ubwoba nkaba nashobora kubireba nkabyumva nkabishyira mu mateka yahise iyo bitavuzwe bigumye byihishe bituma ayo mahano akomeza ubukana bwayo butagabanyije na gato kandi noneho kigaragaza mu buzima bwa buri munsi urakoze cyane Dr. Uwimana guhumuriza benshi muri mwe babikeneye ndifuza kugushimira kuba washoboye kuza muri kino kiganiro utwongeye guharira umubyeyi wawe kuri uyu munsi mpuzamahanga wahariwe umwana w'umukobwa urakoze cyane Bwana Venuste sinarangiza rwose ntashimiye abantu bose bohereje mesaje bakoresheje uburyo ubwo ari bwo bwose kandi ngira ngo mbabwire yuko ndaho ko nkomeye kandi nta muzinya mfite Washington ijwi rya Amerika nyuma y'ikiganiro twahariye Anyeshe Kabarenzi twakiriye ubutumwa bwinshi ariko duhitamo bumwe bukomeye uwitwa Aimable Tabaro utuye mu mujyi wa Edmonton muri Canada yanditse avuga ko amaze kumva ikiganiro kuri Anyeshe Kabarenzi wicishijwe inzara ari muri gereza mu Rwanda yafashe icyemezo cyo kujya yiyiriza atariye ku itariki ya gatanu ya buri kwezi ubutumwa bwe murabugezwaho n'umunyamakuru mugenzi wanjye Geoffrey Mutagoma. Maze kumva ikiganiro cyahise ku cyumweru tariki ya gatatu z'ukwakira 2020, ikiganiro cyahariwe nyakwigendera Kabarenza Nyesi harimo n'ubuhamya bw'umwana we Dr. Uwimana Christine, niho numvise ko ntakomeza kwicara aho mba muri Canada numva ibiganiro gusa kandi nari nkwiriye uko nshoboye kugerageza kwiyumvamo no kwibutsa ububabare n'uburemere bw'inzara byaranze urupfu rwa Nyesi Kabarenzi na bagenzi be. Ariyo mpamvu niyemeje kwigomwa kurya no kunywa umunsi wose ku itariki ya gatanu z'ukwakira 2020 kandi niyemeje gukomeza iyo gahunda yo kwigomwa buri tariki ya gatanu ya buri kwezi kugeza habonetse ibisubizo ku bibazo benshi dufite ari byo kumenya abapfuye icyo bazize kumenya uko babayeho muri gereza kumenya uko bishwe kumenya aho babahambye cyangwa aho babajugunye ibyo niyemeje bizamfasha kumva agahinda k'abapfushije no kwibutsa gukomeza guharanira gushakisha ukuri bityo bizatuma twese dutangira kwiyubaka ngaho nguko ijwi ry'Amerika ntiriheza nawe niba ufite icyo wifuza kudusangiza ntuzatinye kutwandikira turi mudatenguha nubwo bwose ikiganiro gishobora kuboneka kuri murandasi mwadusabye ko twagisubizaho cyane cyane ko murandasi idafitwe na buri wese mujye tukinonosora ubushakashatsi ngo tubagezeho ibindi biganiro Muri sanga
Muri isanga ni ikiganiro cy'ijwi rya Amerika kibanda ku bibazo binyuranye byo mu karere k'ibiyaga bigari bya Afrika. Mu gutangira iki kiganiro kihariye kuranyeshe kabarenje ndifuza kubabwira ko ari mu bantu ba mbere bafashwe nyuma ya kudeta akaba yarafatiwe rimwe na musaza we Gakire Yohani wari umunyamabanga mukuru muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane. Gakire uko mwabyumvise mu biganiro byacu ari mu ba mbere bishwe yaguye mu nzira bamuvanye ku Gisenyi bamujyanye mu Ruhengeri. Mushiki we ari mu banyuma bapfuye turabigarukaho umukanya. Yafatanywe kandi na musaza we Claver Murara. Undi bafatiwe rimwe mu muryango we ni muramu we Godefroid Nyiribakwe wari umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Abakozi ba Leta. Hanyenshi Kabarenzi yavukiye mu muryango w'abana 9 abahungu 5 n'abakobwa 4. Imfura yari Gakire nababwiraga naho Kabarenzi yari uwa 4. Kabarenzi yakuze nk'abandi bana nta kintu abuze dore ko na se yari burugumesitiri wa 10 Masango. Abo babyirukanye imuyunzwe baramwibuka neza. Ijwi rya Amerika yashobye kubona uwari inshuti ye ikomeye Cecile Mukabiganda ari mu Rwanda. Urabona turayana baturanye kweza no ku kigo kimwe primeri ariko we yarandi imbereho nk'umwaka ariko ntabwo twize mu ishuri rimwe tujye muri segonderi ariko ntabwo twize muri segonderi imwe mu ntangiriro njyewe nanyize ikigabo muri lisee hari ya Notre Dame we ayiga mu by'Imana mbese nk'uko habaye turakomeye iki gihe bakoraga egzame ibashyira mu matrikisiyo noneho ubwo amaze gukora egizame yo mu by'Imana aza kwiga i Kigali noneho ariko nyuma gatoya aho amaze nk'umwaka aza kugira ibibazo agira ibibazo by'uburwayi budasobanutse ubwo muri ubwo burwayi kenshi mu gihe twabaga turi kumwe nk'abana bava hamwe mbese mu by'ukuri yari inshuti yanjye noneho nyuma ubwo burwayi bwaje gutuma asa n'uhagaze no kwiga nk'umwaka niba nibuka neza yahagaze nk'umwaka cyangwa ibiri ubwo rero jyewe ndakomeza ndiga ndarangiza maze kwiga ariko muri ubwo burwayi Bonetete Jurasamu yaramusuraga nkagira gute kuko naho yabaga muri famiye yabagamo nangiye nabagamo nabo bari inshuti tukagendana twakomezaga guhura kenshi yaragize muri sosiyare ku Karubanda ubwa nyuma ndabyibuka ndumva hari muri 72 ukwezi sinzibuka neza ariko ndumva ari mu mezi ya nyuma nibwo nagarutse nje mu munsi mukuru w'umwana aho ngaho muri famiye nabagamo bari bagize ibirori mbizamo ubwo rero duhurirayo kuko natubwiye ko izo famiye zabanaga duhuye rero nibwo bwa nyuma duherukanye bidatinze hashize nk'amezi angahe urabona biriya biba birabaye kudeti birabaye ntabwo twongeye kubonana. Murabyumva bakuranye nawe abiganye nawe bose bavuga Anyeshe Kabarenzi nk'umukobwa w'umutima. Twumve Imakurata Mukamugema bakuranye. Anyeshe uko mwibuka nzi ko yari umukobwa witondaga cyane utarakundaga kuvuga wari ufite imico nk'iya nyina ariwe mama mu batisimu wakundaga guceceka cyane utarakundaga kuvuga no gusamara akaba yari umuntu wari umukobwa wo kugira ku mutima utaravuga cyane akaba ikintu cyamurangaga cyane twamubonagaho kandi cyamutandukanyaga n'abandi yari umuntu wicisha bugufi cyane stress simple ni umuntu wacishaga make akicisha na bugufi akanakunda gukora attention ku bantu bose no ku bintu bihita kuko agiraga amagambo make ntanavuge cyane akagira igihe cyo kwitegereza abandi agaceceka ariko ibintu byose avuze abonye byose ntabivuge. Ubwo se iyo myifatire y'ubwizige yayigize akiri mutoya akiri na mutoya mubyirukana wabonaga ari umwana ucisha makeya kuba turi kumwe nawe twagombaga kumu tukamuzunguza tutari kure kuki udakina kuki udaseka ngo ino hano tugira ukabona nyine no akaba yanakugaya kandi mungana
akabona munye bisize ngo gose wajya ngo uvuge ikintu nyuje ngibye akaba ari umuntu witondaga cyane noneho yo twebwe bikatuje ko dutwara abasazi dushaka gusana nawe eh ntadukundire kuburyo nababa bacu batubata ku makoga mu magiye murebera kuri anyesi kare ukuntu ari umukobwa ugira ku mutima no ariko ni karakteri yiwabo niko bene nyina babakobwa bose bari bameze niko bameze na nyina niko yari ameze abantu baceceka adakunda kuvuga no udongo no mu gihe yagendaga kura ukabona we arimo abantu bakuru ukabona batagi bataragize igihe cy'ubwana bwo kubabasazi no kwirukanka no guca no kuba bacabutse udongo yari umuntu witonda cyane bigakabye. Inshuti ya Cecile Mukabiganda yunga murya mukamugema icyambere kimuranga cyamuranga kwaza intelligent n'inshuti pe yari umuhanga cyane bigeze kugira no mu Rwanda kera mu bizabiri bizamere bya CGM bavuga bati yabaye parmire 5 premier mukuri y'abana ba urutonde yari umuhanga rero kera kimwe akaba n'umukobwa witonda utuzi na Michelle Shumbusho ari mu Rwanda n'umuhungu wa Kanane Aminadab wafunzwe nyuma ya kudeta yaguye muri gereza ya Ruhengeri. Michelle Shumbusho nawe yafunganywe na nyina ahurira na nyeshi kabarenje muri gereza umwe afite amezi abiri undi afite imyaka 24 nubwo atari kumwibuka yamubwiwe neza hari ibintu nka bibiri yambwiye c'était une maman akundaga gusenga cyane. Kubera yari Catholic hadi sengesho ubona bavuga ngo ndakura mu Samaria jagwa ya ni ndakura mu Samaria we ndakura mu Samaria akagira rero ni chapre yasomaga nyine kenshi ngo muko bavaye kujya kubyama kenshi voilà nicyo yambwiye ko akunda gusenga akunywa ikintu yibukaga mama parce que mama we ntagaruye yari mu Catholic ariko yibuka ko yakundaga kuvuga ijambo dakura mu Samaria akagira n'akantu donc nisha kure bara nisha kure cyane ahanini ni amwibukira gusenga puis ngo yari umuntu uri karme ariko noneho ushobora kugusetsa we ntaseke nicyo kintu n'ibi bintu yambwiye kuko namubaje igihe kinini. Anyeshe Kabarenji arangije amashuri abanza imuyunzwe yagiye kwiga muri lycée Notre Dame de Cito i Kigali ahavajya ku karubanda nubwo amakuru amwe avuga ko yanyuze mu by'Imana aho ku karubanda mu ishuri mbonezamubano niho yarangirije mu mwaka w'1972 yari mu cyiciro promotion ya 11 ku rutonde rw'abahize bose ari kuri nimero y'ijana na 65. Twashoboye kubona umwe mu bamumenye ahiga bari baziranye yitwa Alivera Nitegeka yibuka umukobwa w'umunyamutima. Kabarenzi Anyesi nyokavugwa twize mu kigo kimwe kwa Rwanda hagati ya 69 na 72. Mirongo irindwi na kabiri niho yarangije. Hari icyiciro bibiri, hari icyiciro cy'abigaga imyaka ibiri n'icyiciro cy'abigaga imyaka ine. We rero yari ari muri icyo cyiciro cya mbere cy'abigaga imyaka ibiri, ubwo yarangije muri 72 yarahansize. Ariko nubwo twabaga muri ibyo byiciro bibiri twari dufite ubuzima bumwe twahuriraga hamwe ko wumva mwasangiraga twose nubwo mutari mu ishuri rimwe ariko waramubonaga naguhamagaye kubera ko yari inshuti yawe. Ni iki umwibukiraho uvuga uti Anyesi umwibutse nibuka iki? Anyesi umwibutse rwose nibuka ko yari umukobwa w'umunyamutima. Mu ijambo rimwe nuko namuvuga umukobwa witonda, umukobwa wiyoroshya, umukobwa w'imico myiza, umukobwa rwose washishikariraga amasomo ye n'uburere twahabwaga nabo babikira nyine babawuguziriya mise nakubwiye. Umunyamutima
sinzi ukuntu nabikubwira ni ijambo ry'ikinyarwanda rikubiyemo byinshi nyine rikubiyemo umuntu witonda udahubuka udasaragurika uzi icyo akora uzi icyo ahamagariwe udapfa gukora ibyo abonye byose ndetse wicisha bugufi nk'uko bamwe bamuvuga wicisha bugufi witonda utirata ahura akagusuhuza waba ukeneye ubufasha akagufasha ntabwo ari bene wa muntu wanyuraga iruhande ngo akwirengagize musaza we Claver Murara nawe avuga ko anyeshe kabarenzi yarangwaga n'impuhwe n'urukundo cyamurangaga nyine no kugira impuhwe no kugira urukundo akiri umwana rwose yakundaga abantu cyane hari n'abantu bamwe bambwira ko yakundaga gusenga byo gukunda gusenga nawe wari ubimuziho rwose cyane ahubwo byaratangaje kuba atarabaye mu bikira nyine ariko guhena nta vokasi yari afite yari n'inshuti yanjye cyane yihariye wowe ko yari inshuti yawe yihariye ni iki mwahuriragaho cyane wavuga uti nka mushiki wanjye akenshi nyine twarakurikiranaga yanyitagaho cyane nyine ibyo nabonaga rwose yumvaga mbesha niba yabona akora igihe mutoya akagirira impungenge agashaka ko ikintu cyose ari byo wagifata avuye ku karubanda ararangije hari abambwiye ko biganye bambwiye uko yarangije amashuri akaza gukora i Kigali aje gukora i Kigali ni hehe yatangiriye akazi naho ngaho muri siyasha kandi yatangiriye naho ngaho ni yatangiriye umwana w'umukobwa imyaka 24 ukora kwa muganga bamufatiye iki yarahuriye hehe na politiki urebye mbese mbona ko ari byarebaga famiye yose ibyashakaga famiye yose gusa nta kindi kubera ko ni ikibazo nibaza ni umwana w'umukobwa imyaka 24 abantu benshi bakomeje kwibeshya ko yakoraga muri perezidanse bakavuga batubire yari afite amabanga abandi batubire yakoraga muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga kubera ko ariho umusaza we yakoraga batubire yari afite amabanga n'icyo yazize ariko uwo ukambwira uti yakoraga muri minisiteri y'ubuzima ari umuntu ushinzwe imibereho myiza y'abaturage umwana w'umukobwa afatwa azira iki azira nyine yuko avuka muri famiye nyine aho bitaga abanyanduga cyane cyane baziraga abantu bo muri komine Masango nubwo bwose atakiriho ariko ariho kubera ko yasize imbuto niba ariko nabyita mu Kinyarwanda kuba yarasize umwana yubitekereje wumva umeze ute biradushimisha cyane kuko yapfuye ageze uwasize kandi umwana yasize nyine niho urwibutso rwe kandi yasize n'umwana ubona basa bikaba biradushimishije kuba atarapfuye ngo agende uhere busheri kuko yashize umwana ushobora umuntu areba nyine agahita amwibukira umwana basa umwana ufite urugwiro ndetse bamwe banahamya yuko yamuhaye iriya mbuto ye y'ubwenge bwiza bushamaje umwana w'ubwenge cyane nyine afite urwenge nko bwa nyina nyine Washington ijwi rya Amerika mu kwezi kwa 12 umwaka w'1972 nibwo Kabarenzi yahuye bwa nyuma na Cecile Mukabiganda baraganiriye cyane by'abakobwa amubwira ko afite n'inshuti ariko ntazi niba yamubwiye mu kwezi kwa kane umwaka w'1973 nibwo anyeshe Kabarenzi yasamye kuko yafunzwe afite inda y'amezi 3 ariko itaragaragara mu kwezi kwa 7 nyuma ya kudeta Agnes Kabarenzi yakoraga mu bitaro bya Kigali ntigeze akora muri ministeri y'ubanyi n'amahanga cyangwa se muri presidency nk'uko bamwe babitekerezaga bashakisha icyo yazize nta kigaragara kuko yari umukozi usanzwe ugitangira akazi nubwo bwose rero yaratwite yarafashwe arafungwa afunganwa n'undi mukobwa Rudori Anne Marie Nikuze ari
ariko yaje gufungurwa anyese kabarenzi yafungiwe muri gereza ya Kigali kugeza yibarutse imfura ye ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa mbere umwaka w'1974 amakuru ijwi ry'Amerika ifite nayo umuntu wabonye anyese kabarenzi yajyanywe mu bitaro by'ababyeyi bategereje kwa byara yambaye imyenda y'umukara umuntu niwe watumye kuri mukuru we nyakwigendera Cecile Kamukunzi nyiribakwe amubwira ko murumuna we agiye kwibaruka umwana mu minsi yakurikiyeho mukuru we nubwo bwose yarafungiye muri komini yakoresheje amayeri yagenda nta ruhushya yitabaza inshuti yitwa Anastasia Nyirahabimana wari ufite imodoka ya Volkswagen y'umweru abanyagiterama bo hambere benshi barayimenye byavuzwe ko ariwe mukobwa waguze imodoka nshya bwa mbere mu Rwanda niwe rero bajyanye I Kigali amakuru ijwi rya Amerika yakuye ku bantu batandukanye nuko bashoboye kugera kuri nyakwigendera Habimana Bonaventure wari ministre w'ubutabera baramutakambira abajyana kwa Major Theoneste Lizinde wayoboraga ibiro bishinzwe iperereza bagezeyo yahise ababwira ko bisha amategeko ko batagombaga kuva muri komine ndavuga madame Nyiribakwe ariko ministre Habimana Bonaventure yinginga Lizinde kugeza yemeye kubaha uruhushya rwo kujya muri gereza gufata umwana bagiye muri gereza ya Kigali Kabarenzi abahereza imfura ye ababwira ko yitwa Uwimana barataha bageze mu yunzwe basanze inshuti za Kabarenzi zabategereje Cecile Mukabiganda yari umwe muri bo akazana kakageze muhira aho yari atuye uwo muntu iwabo yarakiri iwabo yaratarana shaka yaje wenyine akikageza mu rugo akugahinja urakabona na uragasimbagiza ukabona akagifite imisatsi nk'iyo munda turagaterura reba nyine takarimo ariko uwo mudamu uwo mukobwa arakiri mukobwa arakarira rwose karakura kabake yaje kuba akabaza nyuma aho atiriye kuko yapfuye karageze no muri segonderi ariho kaba ariwe kaza yanashatse akuze rwose cyane abyara akana kamwe aburera nabwo ari bubiri ari nk'ubwana bwe pe burabyirukana burakurana noneho nyuma apfuye uwo rero yagombaga kurejwa ya famiye iwabo wa nyuma Anastasia Nyirahabimana twavuze wari ufite imodoka ya VW niwe wakomeje kurera umwana wa Kabarenzi aramubatirisha amwita Christina inshuti za Kabarenzi zimaze kumenya ko yafashwe zaguye mu kantu ari Vera niyitegeka naho bimenye ye nakubiswe n'inkuba ndetse naho tumenyeye ko abo bantu bapfuye nta uzongera kubabona nanone birushaho kuba igitangaza ubwo twamenye ko yabyaye ndetse umwana ararirwa arakura aranashyingirwa ngira ngo ubungubu yari kuba anezerewe ko yuje ukuruje kimwe natwe twese bakecuru twiganye ibyo birashimishije cyane birashimishije kubona uwo mwana we ariho tukamumwibukiraho kuko turamwibuka turamuzi kandi usibye no kumwibukira no kumwana we nawe ntitumwibagirwa ku giti cye kuko iyo wabanye n'umuntu mugasangira mugakina mukaganira ku ishuri ni ibintu by'urwibutso umuntu atajya yibagirwa na rimwe ko kantu ko mu ishuri n'akantu umuntu atajya yibagirwa na rimwe mu kwezi kwa kabiri umwaka w'1974 nibwo Agnes Kabarenzi yavanywe muri gereza ya Kigali yajyanwa muri gereza ya Ruhengeri afunganwa n'abanyapolitiki atari umunyapolitiki afunganwa n'abagabo atari umugabo yarafunganwe n'umucamanza Kanana Minadab n'umugore we Pauline yarafunganwe
yarafunze kandi mwarabyumvise hano ku ijwi rya Amerika n'umwana wabo wari ufite amezi abiri gusa yarafunze nubwo nyeshi kabarenji atari yashoboye kurera umwana we ngo amuhe urukundo yafashaga Kanani Pauline gusimbagiza uwo yarafite Michel Shumbusho umuhungu wa Kanani yibuka ibyo umubyeyi we yamubwiye kuri kabarenzi Agnese Kabarenzi yajyaga mpeka mu mugongo ibyo byose nabivuye n'umubyeyi wanjye akiriho kampeka habari igihe rwose nta habaga ari ingorane zo kubona ubuzima bwa prizo ndetse umubyeyi wanjye yize kumbwira ko ari igihe igeze gufatwa n'umusonga bisaba yuko Agnese Kabarenzi Imana imuhere uko ridashira yitaho kumpeka kumparabya ku mabibero ntabwo rwose sinzi urumva nta byoroshye nubwo narabashije kumubona ariko ni ibintu umuntu afite ku mutima kandi by'ibikomere biba biri aho ngaho ngabana nabyo komera bose babaye torture babayeho mu buryo torture mu harimo bubikubuko babaza ndafite ahantu bihuriye ni ndabizi ukomera niyo mpamvu kino kiganiro nifuje ku kibaho ni ukugira ngo abanyarwanda bumve ijwi rya Amerika uyu munsi bamenye ishyano ryabwiririye u Rwanda kugira ngo umuntu cyumva nawe uyu munsi yumve ko umuntu ari nkundi ndagushimiye cyane Venusi merci beaucoup Washington ijwi rya Amerika mu mwaka w'1977 abayobozi bagereza ya Ruhengeri bafashe icyemezo cyo kwicisha imfungwa inzara imbarutso yabaye ko bari banze kurya kugira ngo bagaragaze ko batishimiye indyo mbi bahabwaga noneho bihumira ku mirari wa mutsima umeze nk'ibuye barawubura bya bishyimbo biri mu munyu w'igisoryo barabibura na cya gikoma kibingume Justine Mugenzi umunya politiki bigeze kuyobora ishyaka PL wabaye na ministeri mu Rwanda nawe yarahafungiwe ndetse yarahari igihe izo mfungwa zicishwaga inzara yatanze ubuhamya hano ku ijwi rya Amerika twongere twumve uko yabivugaga ngo ku munsi wa 10 cyangwa 12 nibwo baje kuza basanga munsi y'urugi haramaraso ubwo akwiye kugira ngo barebe ibyari by'ubwo hari kuri serire y'uwitwa Mivumbi Damian basanga sinzi aho yavanye akembe sanga yari ikase umuhogo cyangwa umutsi wo kwijosi arayabanza vira hinduri yikarayiye hanyuma aratembagara ubu rero waratambukutse haca igihe nta wundi nta yindi serire bakinguye dutaza ntacyo kora se bagara yarazaga kingura akarunguruka kareba uko umuntu ameze nta kumuvugisha yasanga yarapfuye agakingura akazana umunyururu uzanye ibyo guteruza yazanaga umuntu umwe akabitunganya agashyira ku ngorofani akajyana abandi uwapfuye mbere yapfuye ku munsi wa 31 abapfuye mbere bishwe n'inzara kuko ni umunsi wa 31 undi wakurikiyeho donc hagati ya 30 iminsi 31 na 44 nibwo abandi bose bapfuye hasigara umugore Agnese muri kino kiganiro Justine Mugenzi yagarutse kugira ngo atubwire uko byari byifashe mu minsi ya nyuma ya Agnese Kabarenzi nibutse ko ari we mugore wenyine warufunganywe n'abo bagabo ababaye muri iyo gereza basobanura ko yari mu cyumba kasho ifite nimero 7 yaratakambye abura gitabara yasabye amazi yo kubobeza umuhogo ntiyayahabwa niwe witabye imana nyuma y'abandi nyuma y'iminsi 52 atarya yari afite imyaka 28 twumve Justine Mugenzi twarumiwe kuko tragedy yatangiye twireba bakabankuraja
twagiraga umwanya wo gufatanya amasengesho kwaho ni mu minsi ya mbere bagishobora kuvuga amajwi agasohoka a moment donné la voix ne sortait plus donc bari basigaye bigunze buri muntu ukundi kwe anyese rero n'était pas dans un différent climat que celui-là. Hadi uvuze ibyo gusenga mu biganiro nagiranye na bamwe harabambiye yuko muri gereza n'ubundi ngo yakundaga gusenga cyane ngo akavuga ndakuramutsa Maria mbere yo gusinzira ayo masengesho yazandakuramutsa Maria barayumvaga hamwe n'izindi mfungwa bayavuga basenga mu minsi ya mbere bagisengana nibyo nakubwiye nti babanje kujya basengana bagafata umwanya wo kwijanja amasengesho ariko mu mando byaracitse amamando ni byaracitse wayavugaga muri serire wajyaga kubyumva sute na uri muhinde certaine makwa yabikomeje kuko yari parmi des personnes qui témoignaient leur foi vraiment d'une façon inéquivoque. Mu Kinyarwanda ubwo ashaka kuvuga ko ni umuntu wagaragaza ukwemera kwe ku buryo butaziguye. Akamusaba amazi akayamwima. Oh yaje nabyageza barabireka yabonye ntacyo bimugeza barabyihorera bageza aho barireza inyabose umva ko nta uri bugerageze gucukura se ngo agende abantu bari bemeye irwaje ari amakuru avuga yuko ari mu banyuma bitabye Imana nyine bishwe n'inzara byaba ari byo koko ko ari we wa nyuma muri abo bose wa witabye Imana. Wewe niwe wa nyuma rwose niwe wagiye nyuma avec un intervalle wamubanjirije haciyemo intervalle y'iminsi nk'ine ine cyangwa itanu. Wewe uwamubanjirije mu wamumwibuka uwo basigaranye nyuma n'uwitwa Louise twagira Yesu Justin Mugenzi ndagushimiye cyane. Mu biganiro byacu byahise mwumvise umubyeyi utaratinye gusura imfungwa zari mu kaga muri gereza ya Ruhengeri nubwo yageragayo agacunaguzwa. Mwumvise umubyeyi wagiye mu rukiko baburana agira ngo abagaragarize ko batari bonyine. Uwo ni Madamu Kabanda Felicite, mbese wavuga iki ku byo mumaze kumva kurangisha Kabarenzi? Yewe ibyavuzwe kuri uriya mubyeyi yanyuze mu bikomeye byinshi ku buryo rwose bishenguye umutima kumenya ubuzima bwe n'uko yababaye n'uko yababajwe. Ntabwo bishimishije kubona umubyeyi abyara umwana ntamwirerere ntamwose bakamumutwara gutyo, ariko Imana yafashije uwo mwana kubaho. Icyo ni ikintu gikuru twashimira Imana, ariko ubugome nka buriya bwo no kubwamaganira kure. Uwo mwana wa Kabarenzi yanyeshi abumva ijwi rya Amerika baramwumva mu kanya, ariko unyemerere mvuge gato ku wundi mwana w'umusore wari ufite imyaka 23 mu gihe cya kudeta. Yari arangije mu ishuri rikuru rya gisirikare ari Suryetna Augustin Mbaraga. Namenye ko munafitanye isano, mutwibutse. N'uwo mu muryango ariko namumenye cyane cyane akuze arangije ishuri mu by'Imana akajya muri Ecole d'Officier arangiza ari uwa mbere wa promotion 72 ari i Kigali. Ku kazi ke ka mbere yajyaga anyarukira Igikondo aho twari turi, ariko ubwo nyine tugiye mu Ruhengeri ntitwongeye kumubona, tuza kumva ko yafunzwe nawe
mbese ubwo twamuherukaga I Kigali uretse ko namubonye mu rukiko nyine tukarebana gutya nk'abantu bahana message ati ndahari uzambwirire uzababwire ko wambonye nuko mbonaho muheruka ariko n'uwo mu muryango se yari data wacu impamvu mukubajije nuko mu bantu bose bafunzwe icyo gihe bagapfa bakaburirwa irengero kubera ko tugishakisha tugishaka kumenya aho bashyinguwe Sudietna Augustin Mbaraga nta mwana yasize ntabwo twashoboye kugira umwana we twahamagara hano kuri rya Amerika kugira ngo tumubaze uko yumva ameze niyo mpamvu nari nkubajije nkawe nk'umubyeyi kugira ngo ugire ikintu ubivugaho mu gihe twiteguye kwakira umwana wa Kabarenzi yewe Mbaraga na gahinda kuba nta icyo yasize inyuma abandi basize abana basiga urubyaro basiga imvugo ariko Mbaraga nyine ubwo yagiye ari umusore nta mwana afite yaratarashaka n'ababyeyi be barapfuye ubwo rero na gahinda kutagira ububaza ibya Mbaraga ariko nawe urumva yari yagiye yari yashatse kuba umusirikare nyine ngo yitangire igihugu ariko yajyanywe kimwe n'abandi bose b'inzirakarengane nawe navuga ko yagiye ari inzirakarengane kuko nta bintu bya politiki yari yakajyamo yari amaze umwaka gusa mu kazi yewe ntabwo namuvugaho byinshi ariko ni agahinda yadusigiye muri famiye Mbaraga yagiye atarashaka nta mwana yasize ariko amahirwe tugira nuko anyesi we afite ishami ryamushibutseho bari bariho nibakiriho ariko Imana ishimye turiho udusohoze ikivi cy'urukundo baturaze Anyesi Kabarenzi ntakiriho ariko ariho kuko nk'uko bivugwa mu Kinyarwanda uwibarutse ntapfa yasize imbuto y'ubuzima imbuto yo guhuza no kunga imitima muri aka kanya dushimishijwe no kwakira ishami yashibutse Dogiteri Christine Uwimana arubatse afite abana batatu n'umuganga w'inzobere mu gusana imitima yahahamutse akorera mu gihugu cy'Ubusuwisi mu mujyi wa Lausanne Dr Christine Uwimana nguhaye ikaze ku ijwi ry'Amerika muraho neza bwana Veniste nagira ngo mbanze gushimira cyane ijwi ry'Amerika kuri aka kazi mukora katoroshye kandi gakeneye cyane mu mateka y'abanyarwanda nagira ngo mbanze mbashimire murakoze cyane hanyuma icya kabiri nagira ngo nanone nshimire abantu bose barimo bagenda baduha ubuhamya bw'ibyo bazi ibyo babonye kuko ibi bintu rwose byubaka imitima yacu twebwe twapfushije abantu muri kiriya gihe urakoze cyane kuba wemeye kuza muri kino kiganiro kandi ukaba uje kuvuga nyuma y'abamaze kuvuga bose wabumvise bagiye bavuga umubyeyi wawe bamuvuga ibigwi bakwibukije byinshi utaruzi hari nibyo yenda waruzi wabwiwe ariko nagira ngo mbanze nkubaze wamenye ryari ko umubyeyi wawe atakiriho icyo kibazo rwose ni ikibazo gikomeye kandi kidakomeye kugisubiza biragoranye kumenya igihe namenye neza ariko muri makeya iyo nibutse nkiri umwana mutoya narabimenye ko hari umumama wambyaye utakiriho ariko ni abantu babivugaga atari igihe babibwiye bakabivuga hagati yabo cyangwa bambona ukabona bagize bafite ukuntu bahindutse nabimaranye imyaka myinshi ntazi neza ibyo ari byo noneho nkajya ngira n'abantu bamwe bagenda bambwira izindi histoire kuri jyewe ariko mu by'ukuri namenye neza ko yapfuye kandi muri kiriya gihe nabwo ntazi neza mfite imyaka ndumva ari 14
ko kuvanyira umwana muto yabyo nari mbizi yuko hari undi mu mama wambyaye kandi utakiriho muri abo babyeyi bakureze muri abo bana mwakinanaga cyangwa se abakuru bakubonaga hari uwigeza kureba mu maso akavuga ati uyu mwana arasa na Kabarenzi yo ntekereza ko abantu bose bambonaga kubanyiri mutoya bahitaga bamubona muri jyewe nubwo batabimbwiraga directement ariko urabona ukuntu duteye mu mico yacu ya Kinyarwanda ntabwo tuvuga byinshi abantu benshi barambonaga kandi na nubu ukabona bahise bifata ukuntu cyangwa bakavuga ngo niwe gusa gusa cyangwa bakimyoza ukabona bagize agahinda ku buryo rwose ndibuka nk'umuntu umubyeyi wigeze kuza gusura umuhungu we ku ishuri segondera aho nigaga mu by'Imana ambonye arikanga kandi atanze neza arampamagara ati mwana turinde uruwande noneho mwibwiye aza kumbwira ko yiganye ngo na mama muri secondaire donc abantu benshi cyane rwose bambonye kuva nkiri muto ngira ngo bamubonagamo bamukubonagamo muri kino kiganiro wagiye wumva benshi bamuvuga uko yigaga ndetse bavuze yuko hari igihe yakoze irushanwa ry'igihugu yenda kwimuka ajya muri secondaire ajya mu mashuri yisumbuye akaba ari nawe ubu wa mbere nawe nzi ko uri wabyirutse umwana uzi ubwenge ndetse na nuburi uri igihangange sintinye kubivuga ndetse namenye mu bushakashatsi nakoze namenye ko nawe wigeze gutsinda irushanwa rya leta hari utuntu muhuriyeho sinzi niba warubizi hari uwigeza kubwira ko mama wawe wigeze atsinda iryo rushanwa n'ibyo bikubwiye mbere cyangwa se urusanzwe ubizi nagiye menya ko ngo mama yari umuntu w'umuhanga cyane ariko mu by'ukuri kerekane wa nabyibagiwe ntabwo nigeze menya ko yaba yatsinze irushanwa iri nyinshi abantu benshi bagiye bambwira ko yari umuntu uri umuhanga noneho nanjye nagize amahirwe yo kugira ubwo buhanga bwo mu ishuri ku buryo nyine bahita bagavuga bati ni nka mama wawe ariko ntabwo nari nzi neza rwose yuko ngo yaba yaratsinze irushanwa ahubwo njyewe nabuze ntibanze babyitiranyije nanjye kuko nkiri muto niga mu wa kabiri wa primaire cyangwa mu wa gatatu habaye irushanwa sinibuka mu ruhe rwego kuko iryo rushanwa ndaritsinda icyo wibuka kuri iryo rushanwa uritsinze baguhembye iki icyo gihe icyo nibuka ni uko natsinze iryo rushanwa noneho mama wanjye wandeze nshimira cyane kuko niwe nkesha ubuzima nawe yakoraga aho hafi ari directrice y'ikigo cy'imyuga cy'abakobwa noneho ndibuka ko abana benshi baje nyine banjya iruhande na mama nuko igihembo bampaye rero birasekeje igihembo cya iniforume ya kake y'abahungu ubanza icyo gihe ntabwo batekerezaga yuko abakobwa bashobora gutsinda kuri urwo rwego nuko aho kuguha juru baguha kaki bampaye kaki ariko sinzi icyo mama yayikoresheje birasekeje cyane nyine nibyerekana yuko batekerezaga ko ari abahungu aribo bashobora kuba ba mbere birashekeje cyane ndumva uri umuntu nawe urangwa n'ibyishimo Michel yarawe yavuze yuko mama wawe yari umuntu kuba mubwiye ari umwana ariko no muri gereza ngo yakundaga gusetsa abantu agatera ibiparu ndetse akabasetsa ariko we akimunyamunyaka mu gihe baturitse baseka we akabihorera akicecekera wumvise mu kiganiro abantu benshi bagiye bavuga ko ari umuntu ucecetse cyane ibyo byo guceceka nawe birakuranga ese navuga iki wagira ngo hari yego cyangwa oya
ntekereza yuko hari bihengeramo nk'abancecetse cyane kandi ntekereza ko urabona ndu muntu ufite imyaka irenze 40 ko hari giye cyabayeho nk'aceceka cyane koko ariko rero iyo ndebye umuryango wacu kandi nuko abanyarwanda bameze muri rusange sanga bagira icyo kintu cyo guceceka noneho by'umwihariko umuryango wacu ahubwo gyewe ntekereza ko ndi muri bamwe bavuga bakunda kuvuga no gushyira ibintu ku mugaragaro no kumenya neza gusesengura ibintu ariko se ugakunda no gusetsa nkawe yewe je ngibyo se abandi nibo ba abandi nibo wenda babimbwira abantu dukorana nibo bajyaga babimbwira rimwe na rimwe ubwo buriya abantu burya baba bafite ukuntu bakubona wenda nibo batanga temoignage ariko icyo kintu cyo ko mama yasetsaga ntabwo nari nkizi neza gusa icyo namenye nuko ngo yari umuntu ukunda kubyina akunda no kubyina roke cyane rwose ngo akajya abyinisha abantu ako kantu nakumva nyine nkumva ari akantu gashimishije kuko nanjye nkunda kubyina nkakunda no kuririmba iyo uririmbye ugiraho n'igihe uririmbira Imana ko bavuze ko yakundaga gusenga icyo gihe nawe urakigira cyo gusenga yo baravuga ngo umuntu aririmbye abasenze kabiri ndi umuririmbyi kuva kera cyane kuva ndufite nk'imyaka 13 14 kandi naririmbaga mu kiliziya n'ubu ngubu aho ndi ndacyaririmba icyo gihe ntabwo nshobora kukibura kuko ngira ngo kuririmba bimpa amahoro hari ukuntu bimpa amahoro y'umutima ibiganiro nk'ibi ngibi ntabwo byoroshye nzi yuko no mu kazi kawe ufitemo ni nabyo wize usana imitima ufasha abantu kwiyumva no kwimenya ufasha abantu kwisubiranya usubiranya gute abandi nawe wisubiranya uhereye ku byakubayeho cyane cyane no ku byabibaye ku mubyeyi wawe rwose ikibazo cyiza kuko buriya iyo dutekereje twese ntabwo akazi dukora hari ukuntu umuntu akibonamo atekereza wenda ngo ni ngo yarabishatse ngo niyo wabishatse gukora ako kazi ariko hari n'ukundi kuntu imibereho yacu itujyana mu kazi dukora ubwo rero ntekereza yuko yabangana bafite bagize ibibazo bikomeye cyangwa bingana n'ibyanjye cyangwa bibirusha nshobora kubyumva kuba narabayeho muri ubwo buzima kuba naragize ibyo bikomere donc nshobora kumva abandi noneho formation nagize idufasha kugira ngo dushobore kudafatwa cyane urumva kudafatwa cyane cyangwa turwazwe n'ibyo ngibyo abandi batubwira ni ukuvuga rwose ngo no mu kazi dukora natwe baba baturi hafi tuba dufite abantu baturi hafi dushobora kugenda tubwira uko byadukomereye donc tuba dufite iyo formation idufasha kumva abantu no kubafasha kwisana noneho kandi bitatugizeho twebwe ihungabana wabyivugiye wakuze ukurira mu muryango ugukunda baguha urukundo ruhebuje umubyeyi wawe aza gutabaruka ndavuga uwakureze urakomeza ubaho urigura arangiza uri umubyeyi urarera nawe ni iki kintu ubona utigeze ubona cyagombye kukongerera ibyishimo ikintu mbona ntigeze mbona ni ibintu bibiri njye navuga ibintu bibiri by'ingenzi hanyuma ndaza sinzi niba ndibone undi munota umwe wo gushimira abantu bo mu muryango ariko ikintu mbona nabuze rwose kugira ngo bifashe gukomeza kwiyubaka no gukura neza ni ukumenya uko byagenze ni ukumenya ayo mateka
ya mama nuko byagenze icyo kintu rwose cyarabuze ntekereza ko umuryango cyangwa no mu mitere y'abanyarwanda byabakomereye kugira ngo bashobore kubwira umwana bati dore uko byagenze cyangwa dore uko mama wawe yarameze icyo kintu narakibuze ikindi cya kabiri nabuze na nubwo ngubwo nkibaza nuko umwana avuka ku babyeyi babiri nuko menya ngo ubundi mubyeyi ni uwuhe icyo kintu rwose nacyo narakibuze kandi ni ikibazo nkibaza kugeza ubu ngubu ku buryo binatuma jyewe ubwanjye ntashobora kujya mu cyunamo hari igihe njya mbwira abana banjye nti bizashyira bigere nzakora icyunamo cyangwa umaje ku babyeyi banjye n'abandi bose nabuze ariko hari ikintu kimwe nkibura nuko ubwo rero ndacyategereje nuko ukomeza ugategereza ngira ngo wategereje imyaka irenga 47 kugira ngo uyu munsi ijwi rya Amerika rishobore kugufasha kumuvuga ibigwi umenye kurushaho umubyeyi wawe ubwo ijwi rya Amerika rizakomeza ritohoze rizagufasha no kugera ku bindi igihe kirageze kugira ngo ushimire nk'uko wabyifuje hanyuma dusoze ikiganiro nongere nshimire waranda gushimiye cyane bwana Venuste ntabwo narangiza iminota mu mpaye nashimiye cyane byimazeyo abantu bo mu muryango bampaye urukundo bakangaburira bakankunda bakandira amashuri nkaba ndiho nkaba ntari umuntu urwaye mu mutwe nkaba ndi umuntu ufite ubuzima bwiza donc ntabwo ngiye kubarondora kuko navuga ko narezwe n'abantu benshi ariko by'umwihariko ndashimira mama Anastasia nawe witabye Imana hamwe na n'umugabo we bari ababyeyi banjye nabo witabye Imana donc ndashimira byimazeyo abantu bo mu muryango bashoboye kundera no kumfasha wenda nkaba ngira n'akantu nasaba ababyeyi muri rusange cyane cyane ababyeyi barera abana bagize abandi babyeyi imbere nifuzaga kubasaba yuko bajya bakwihangana bakabwira abana babo barera ababyeyi babo ba mbere kuko rwose birabafasha ibintu byo nyine tuvuga ngo ni ukugira ngo umwana ngo atababara ngo ntabwo tumubwira ngo atababara kandi umwana hari abandi babyeyi ba mbere yagize birica mu mutwe ni ukuvuga ngo ababyeyi barera abana bagize abandi babyeyi mbere ni byiza kubaha urukundo no kubitaho muri byose noneho no kugira iyo responsabilite yo kubabwira umubyeyi wabo wabanje kugira ngo hatabaho navuga ngo mu kinyarwanda rupture kugira ngo hatabamo igice kibura muri histoire y'umuntu ni icyo ngicyo narangirizaho ni nayo mpamvu nshimiye cyane nanone ijwi rya Amerika kuri aka kazi mukora kuko hari ibintu byinshi namenye ntari nzi bishobora gutuma nkomeza kwiyubaka nubwo ndengeje imyaka 40 nagira ngo nkomeze kubashimira muri aka kazi katoroshye mukora ndagushimiye cyane ku bwa kano kanya wahaye ijwi rya Amerika ukaba watumye n'abantu bamenya kuriho bityo ukanatuma n'abantu bamenya yuko mama wawe akiriho mu bundi buryo murakoze cyane rwose kuri jyewe ni byishimo ntimugire ngo ni agahinda kuri jyewe ni byishimo kumva abo bantu bose no kuba mwafashe iminota yo kumuvuga kandi umuvuga neza donc ni ibintu binyubatse cyane ndabashimiye bari bariho nibakiriho ariko Imana ishimye turiho udusohoze ikivi cy'urukundo baturaze
ikiganiro twari twahariye Anyeshi Kabarenzi umugore rukumbi wajyanye n'abandi gufungwa nyuma ya kudeta yabaye mu Rwanda muri 73 ikuraho Repubulika ya mbere ya Gerigori Kayibanda y'imiki ya kabiri ya Juvenal Habyarimana ni hano gihagarariye kuyavuga siko kuyamara hamwe na Etienne Karekezi wagihagarariye nongere nshimire cyane abatumire bacu mwadufashije kumenya Anyeshi Kabarenzi mugaragaza icyubahiro gikwiye guhabwa ubuzima muri rusange n'umuntu ku buryo bwihariye. Mbashimire namwe mwese mukurikirirwa rya Amerika buri munsi kandi muri benshi mwari kumwe na Venuste Nshimiyimana murakarama. Ariko turiho Imana iradukomeje.